Hari ibintu ngo yumva bimanuka, ibindi bizamuka. Bikaza. By'ibiki bizamuka? Ibyo bintu babyita indarane. Indarane. Kuva ku musore wese saa 11. Saa 11 abasore bose ni uko bagira indarane. Eriya nawe Izo ndarane urazigira. nazo ziba. Jewe ntago njyangira indarane kuko sinjyanywa inzoga. Ntabwo ari Ubwo inzoga. bivuze Niki? ko umuntu w'inzoga niwe bibaho kugira ngo bibe indaya. Ntabwo ari umuntu anywa inzoga gusa. Ehe. Ibyo bintu bifidurwa saa 11 ku mugabo. Bifidurwa bijya. Ni ibiki ibyo bintu bividugwa? Reka mubwire ikividurwa. Ego. Ikividurwa nta kindi. Ego. Urabyumva? Ego. Ni ibiba byaraye mu nda. Ibyo bita gute? Uravuga ibyo bareba hariya cyangwa bareba nyoye? Yego. Yego. Njyewe hari ibyo ndarana mu nda. None ndiye mvuga ko hari ikiraye mu nda. None ko ntajya numva ibizamuka, ibimanuka, bibisikwa? Navuze umusore, ntabwo navuze umukobwa. None se bobo ntibarya? Nyine bararya, ariko ntabwo turemwe kimwe abakobwa n'abasore. Okay. Ngira ngo mwabyumvishe rero, ubwo bishobora kuba mwasobanukiwe. Ngira ngo Utasobanukiwe ubwo basobanukiwe. wenda yaba ari nk'umwana. Yaba ari umwana Nabeshye? kuri iyi. Nigeria, wowe ntabwo umaze gusobanukirwa ibyo bintu. Njye ntabwo ndasobanura kuko ntabwo nduzi imyaka y'ubukure. Biracyari akabebe. Ubu ataragabye. Nere niyo mpamvu mugomba kusobanurira kugira nanjye mvuge ati hashya hashya. Tuzagusobanura ari uko Wujuje imyaka. wujuje imyaka.